Haya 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 haya, basi nuko dutangiye episode ya mbere, nuko dutangiye season yacu. Season yacu ni iki? Ni uburyohe, ndabizi murabizi. Ntagafashemo, murabizi amayobere nayi. Kandi filime zana aba ari filime hari birimo inyigisho ya filime ureba ikagusigira ubutumwa, urumva? Sasa mu gutangira dore gute rero, ni umujyi uhari. Sasa umujyi utuye nawo urimo abacuranzi, urumva, urimo abatekamutwe benshi. Undebera ba hey, ku ruhande ni umujyi utuye nawo. Sasa mu gutangira, burya ikintu cya mbere kigora, urumva, ubundi iyo ikintu gipfiriye mu ntangiriro kiba cyarangiye. Niyo mpamvu agafilime ngomba gatangira neza mu ntangiriro. Mwihangane, utu dupoze turaje tuvemo, ntabwo murongera kutubona, mwihangane. Sasa mu gutangira dore n'umukobwa arirukanka agera kuri filime. Kurikira filime witegereza cyane ize gutyo. Umukobwa sasa ageze mu nzira ebyiri, anyure he? Ndebye gutya polisi muriho, polisi muriho. Arirukanswa n'iki? Niyihe mpamvu uyu mukobwa yirukanka? Gize gutya modoka iramwambara, kobwa hasi, ata amafaranga, ata amafaranga, amashusho aho. Mukobwa, umeze neza? Umugonza no kumubaza uko ameze ntabwo abyitayeho. Kugonga umuntu agahaguruka yirukanka, kuko imbere hari akandi gasore bagiye barahura n'ibyo kuri filime. Ndegera ngo ukurikire filime, murabizi ni baba bwenge. Umwana apfira mu iterura iyo utamuteriye witonze, hari igihe akura akakunanira. Rero iyo na filime utayitangiye neza, hari igihe rwose igera imbere ikagucanga. Sasa ku ruhande yahuye n'agasore kabahamagara mushiki we, umenya n'abavandimwe babiri nuko tuyitangiye. Sasa afata agasaza kiwe bafunga hakuno, arakirukankana. Ne oluyor? Iki gihe mbere niyo mpamvu. Al şu paranı. Itegereze, ibi ni amafaranga. Ver. Fa ni amafaranga. Ne olur. Muvandimwe, mbabarire, mushiki wanjye, mbabarire. Gel buraya. Bahanga ugende kandi wicunge. Yego, ndicunga. Ahereje agasore amafaranga, amafaranga menshi cyane tutazi umubare. Umukobwa musaza wamaze kugenda ariruhutsa, kumbe polisi iramubona. Umukobwa akatiza ibinani, amavena arayazi. Polisi baratangatanga, ni mu mujyi. Umukobwa arirukanka, umenya yibye banka cyangwa nyibye. Mukobwa ariruhutsa, mukobwa muto muto, umutima unamubwira ati rukanka, wambaye ubusa sha, yambaye nka kandagira ukarabe shaho, urumva? Mukobwa sha mwiza, uyu mukobwa ni mwiza, nabo batuye Pislik herif. nabo batuye. Kize gutya. Sasa ku ruhande abari kumuhiga ni polisi, polisi, polisi. Habuze gato bari bamubonye, bari bamubonye ku ruhande polisi. Umukobwa ufata ku mwaku gato hakuno, yambaye akajipo kagufi shaho, kandi papa bwenge myanga kubi shaho, yewe naca we. Iza gutya sasa ku ruhande we, mujosha ba ba mujosha. Umukobwa ni igitangaza ariko umukobwa ni igitangaza sha, kuko ageze hakuno ku ruhande ahungire mu nyubako iri hakuno. Inyubako irafunze, byakomeye, rwambikanye. Umukobwa yakoze iki? Kurikira filime. Hey, yakoze iki fande? Sasa ku ruhande akanyubako yinjiyemo. Abi, burada kimse. Undi mupolisi araza, ubonye iki mwana? Tamam, hadi. Mubonye hakuno, yari ari hano hafi, tugende tuva hakuno tugende, yari ari hano hafi, ndamubonye ku ruhande. Sasa abapolisi batangira kugenda bimena. Ne oldu? Karabaye, ibiki bijya mbere? Kızı. Şimdi bu sokağa Kuri uwo mukobwa inshuti yawe. Sasa umukobwa ashobora kuba akundana n'uyu musore. Girdi. Yirukanse yagiye. Görürdük değil. Ariko muri aka gace ndagira ngo mumubone mumufashe ba polisi. Abwira polisi bose ngo mufashe. Ni umusore wambaye kositimu, ariko bari kumwita ati ni umukobwa w'inshuti yanjye dukundana. Ese niyo mpamvu amwita ngo barakundana, kandi bakamuhiga, kandi ngo barakundana? Hey! Hey! Niyihe mpamvu? Eh? Umukobwa yinjiye mu nyubako iri hakuno, irimo ubusa, nta muntu urimo, nta muntu urimo. Hey! Iragura ikiza nagiteye ni ipasi, imbere yiwe hari ipasi. Mfite ubwoba na sebwoba na koba bombara bafite, afite sebwoba na bwoba, urumva, na cyoba, bose arabafite. Boşmuş. Iyi nzu iri mu busa. Ni umukobwa mwiza mw'abantu mwe. Mana nyagasani, ndagushimiye Kez yüzüme güldün. ku bw'aka kanya mumetseho. Umenya umukobwa yirukanse kuva kare, umenya ari n'umusenzi cyane. Saniye sürme. Amasegonda 2 gusa nduhutseho, baracyankurikirana. Umukobwa ko mu nyuma kari utangiye kwinjiramo, namukubita ipasi n'ikiza nagitera ipasi, reka ninsimbe hano. Kumbuje n'umusore, musore witonze cyane, amagambo ni make, ni nka nyenyeri kubabwira sha. Ti igikapu, igitabo hasi, igitabo hasi kimeze nka Bibiliya. Umukobwa akarareba, kumva nyine gutya umusore wumva neza, amatwi akora neza cyane, amatwi akora neza. O elindekiyle kafama vurursan katil. Ariko se ninde waguhaye karibu mu nzu yanjye? Nasıl ya? Yewe. Gördün artık. Uratangaje. Var. Ufite amaso inyuma mu mugongo wawe, uratangaje, ufite amaso inyuma mu mugongo wawe. Byo gutya abona n'agakobwa gato cyane, agakobwa gafite ipasi. Ariko si mukuru, mukuru, yewe yewe yewe. Garip göründüğünün farkındayım. Aha tuba aka kanya ni mu byago. Yemin ederim hırsız falan. Ndarera ku Mana, bari kunyita umujura ariko ntabwo ndi umujura. Bari kunyita umujura ariko ntabwo ndi umujura. Aya mafaranga niba atari umujura yayakuye, ntunyegere. Yaklaşma yoksa Ntunyegere, ndaza kukubabaza. Vururum dedim, yaklaşma. Ndaza kukubabaza nuramuka. Ey! Gisore kigira gutya gifata ku ngufu, gifite umutwe munini, wasanga unambaye n'ingofero umutwe wacyo. Hari abantu baba bafite imitwe yambaye ingofero. Yewe, n'itara nashaka gucana mbese n'itara. Igisore nta mutima mubi, igisore nta mutima mubi, igisore ni cyiza cyabonye akuki kizanye, kandi umusore nta kana afite, urumva ntaki, kandi arimo arabona uruganda rw'abana imbere yiwe. We biteze suhuza, ariko mana nyagasa. Betül. Kize gutya. Sevda ben. Ah, Sevida niyo mazina yanjye. Oya, ndashaka ipasi, ntabwo bya Sevida nshaka kubyumva. Niba kwita Sevida wamaze he, ni ipasi ushaka he? Niba ari Sevida wamaze, ni ipasi. Ayakkabılarınız. Yariko izo nkweto zawe izihe? Ayakkabılarınız. Wakoze ikosa rikomeye Diyorum hala ayak. yo kwinjiza izo nkweto zo hanze ukazishyira ku itapi yanjye, kandi ndende ziranyicira itapi. Girişte çıkarabilirsiniz orada. Ati genda ujye hariya mu kabati wambare kamambiri, sandali zo mu nzu. Ndagusabye imbabazi ku byabaye. Özür dilerim. Şimdi Nuko ndi mu byago, reka njye guhindura kamambiri yambare sandali zo mu nzu. Sandali zo mu nzu hari abantu bashobora kubyumva, ariko iyo ugeze iwanjye hari inkweto zo hanze, wakwinjira mu nzu ugasanga hari inkweto zigutegereje zo kwinjira mu nzu nyine ukambara. Hey hey, ku ruhande agakobwa katangiye kugenda gahindura inkweto, karagiye kambara izo sandali, karagiye gakuramo ntushingeho, urumva karangije kambara iki urumambiri, kobwa gasatira ku ruhande. Yerdeki adamlardan mı kaçıyorsun? Iyihe mpamvu bariya bari kukwirukankana? Ntabwo ari njyewe, karihakana. Ni iyihe mpamvu? Yani evet. Yego kuko ni njyewe, yego mbwira. Evinize izinsiz girdim biliyorum. Ndakwinginze umfashe. Değilim. Mbe ndi mu nzu yawe akanya gato. Ben birazdan çıkar giderim. Ndaza kuva ahangaha vuba. Ye ngo iki, ngo cyongere impuhwe iyo nkugirire impuhwe se? Hano je ko ufite icyumba kimwe se urarara hano ku mpande nyangasa? Nereye? Ugiye he? Kendi evimde bir yere giderken size Hasi wowe ushaka kumbaza ahantu ngiye kujya kandi nzi ari iyanjye? Urambaza aho ngiye kandi nzi ari iyanjye? Wihangane. İstemedim. Nuko nashaka kukubaza icyo kibazo. Ni ikihe kibazo? Bir şey yaparsanız falan. Su alacağım. Umva. İster misiniz? Ushaka amazi? Yok, istemem. Oya, urakoze cyane, amazi nshaka, urakoze cyane. Iyi ni amazi ushaka ariko njye ndayashaka. Ntushaka amazi ariko njye ndayashaka. Ugiye ese urarara? Uyu mugabo ntabwo arashira mu byagora, agakobwa ari gutekereza. Suçluyu saklamak ya. Kandi umusore. Bu da suçtur. Bu eve baktınız mı? Yok. Muri ayo mazu yose ahari. Orası hocanın evi. Ariko njye mfite ikibazo, ko mwasatse mu mazu yacu yose, kuki mutigeze musaka kwa tica, kwa pasiteri? Kwa pasiteri ko batasateyo, kwa mwarimu? Sasa urahangaha kuko arebye neza mu nyubako asanga afite ibitabo, ashobora kuba ari umwarimu byanga byakunda. Kuko yumvishe hanze bari kuvuga ati umuntu ni mwarimu, niba ari teacher, niba ari inde. Nuko arebye mu nyubako, uyu muntu kuko ushobora kuba ari umwarimu tu, abona harimo ibitabo. Menya ndi umunyamahirwe. Kaça kaça imamın evine kaçtım, iyi mi? Menya nirukanye aha ngaha Imana yahanzanye. Sasa niba abarimu usanga bigisha Kuruwani. Hocam. Uri aho ngaho teacher? Uri aho ni teacher, katumwite pasiteri we ku ruhande. Ko kanya hari uwasonnye. Aç polis. Mufungure, ni polisi! Mufungure, ni polisi! Mufungure, ni polisi, ni polisi! Yewe pasiteri, ndakwinginze. Yalvarırım, beni ele vermeyin ne olur. Ndakwinginze ntuze gufungura, ndasenga cyane, ndakwinginze. Ndakeka arimo aranyoreje hakuno. Benim Allah'la aram hiçbir zaman iyi olmadı. Reka amasengesho yanjye abe ukuri. Beni ele vermezseniz. Ndabizi Imana niyo yazanye muri iri joro hakuno, ndakwinginze byizere. Dersiniz. Uratekereza iki pasiteri we? Pasiteri ni pasiteri. Hocam, yalvarırım, beni ele Ndakwinginze girira imbabazi. Kumbe polisi yakabye. Allah Yakabye. Peygamberimizi seviyorsanız. Nkunda Imana cyane. Ye sore, simbizi. Hocam. Simbizi. Ajya gufungura, karabaye mama we! Mugoroba mwiza mugabo. Bu bölgedeki evlerden. Muraho, muraho ba shefu. Ati hari umukobwa turi gushaka ko uri mu nyubako yawe, ni umukobwa umwe. Biraz da şeymiş hocam. Uwo mukobwa uraza kuba uri mu byago naboneka mu nzu yawe. Sasa hanze hari akandi gahari. Oldu yani. Ntagaragara mu nzu yawe, uraza kuba uri mu byago, araza kuba uri mu byago. Yibye umugabo mu bizinesi, yibye umucuruzi ukomeye cyane muri iki gihugu. Adamın darp edip paralarını çalmış. Yibye amafaranga y'umucuruzi ukomeye cyane muri iki gihugu. Mama we, uyu mucuruzi ninde yibye amafaranga y'umucuruzi uhambaye cyane? Polisi yibye amafaranga. Hey! Mama we, ku ruhande sasa bagusubiza inyuma mbere y'uko biriya byose biba, mbere y'uko uyu mukobwa bamutwereka ahunga polisi muri wo, byagenze gute? Barakwereka ku ruhande biriya mbere y'uko biba, haciye amasaha agera kuri 14. Biriya mbere y'uko byose biba. Hey! Nyuma y'amasaha 14, hakuno hari inyubako yari ihari, inyubako. Hari umubyeyi uhari utunganya ibituzi mbere y'uko byose bitangira. Umukobwa icyo gihe yari ari mu rugo, ndagira ngo ujye filime, yari ari mu rugo. Ben kaçtım. Nereye? Ari kurya. İş görüşmem Ugiye hehe? var. Ngiye gukora interview. Wabonye akazi? Söylemiştim. Ntabwo mama yakubwiye? Ntabwo mama yakubwiye? O da None se Sinani ari? söyleyeceğim. Sinari. Ya bu masaya Ni ryari muzumva muzasobanukirwa? birlikte oturulacak. Mushaka kwigira abantu bashaka gushaka amafaranga. Sen otur annem. Ben çağır. Ajya guhamagara Sinani. Uyu ndaza kujyayo kumureba, umwirebera mama. Ubwo ngo wicare usangire na papa. Sinani ndajya kumureba. Sinani ninde? Sinan. Sinani. Çok düşündüm, ben yapamam bunu. Ku ruhande ageze hakuno yumva uwo bita Sinani ninde. Tamam, ben emaneti Umva mwana, biraza gucamo bure, nazifite, ibikoresho byose ndabifite, ntugire ikibazo, nazakuza uyu munsi. Deal ni deal. Gize gutya sasa gusore kameze nk'akashe ibiyobyabwenge. Görüşürüz. Ni ibiki? Turaza kuganira nyuma. Hayırdır? Ni ibiki urimo? Neymiş bu? Ni iyihe mpano ugiye gutanga? Ntacyo. Geçsin, söylesene. Var. Ko numvishe uvuga ngo wahinduye ibitekerezo? Önemli. Ariko ni uburenganzira bwanjye, ni iby'ingenzi ku giti cyanjye, ntabwo bikureba mushiki wanjye. Aman iyi, tamam. Hey! Zaten. Nanjye kukureba. Yemeyeceğim. Ugiye gufata ifunguro rya mu gitondo, ariko ntabwo iryo nshaka. Versin babama canım. Umva, ni papa ubishaka ngo dusange ifunguro rya mu gitondo gusa nk'umuryango, ntabwo ari njyewe ubishaka nanjye. Umusore kanamukurikira gize gutya. Oo, Hey! teşrif ettiler sonunda. Nyuma na nyuma mwana wanjye uraje ngo usangire na se ifunguro, ngahicara. Baba, yemeyeceğim. Acil bir iş. Ah papa, mfite urugendo ngiye, ntabwo nshaka kuba narya. Var ama Hamwe abasore mwe getirdiği mushaka kujya muzana amafaranga muri iyi nzu, nta mafaranga yo muri iyi nzu nkeneye. Nimwe mwabaye abagabo. Bozma hadi. Umva ngo basi ufate imikiyiko ushire muri modo. Papa, ntabwo nshonje, ntabwo nshonje. Gize gutya abona agasore hari ibyo kari guhisha. Mama we, ntibikiri guhisha. Yok baba, bir şey saklamıyorum. Gel bakayım. Gel gel gel. Çıkar. Çıkar elini. Ay Köksal! Ya, mwihangane, mwihangane ku byari bibaye, mumbabarire cyane, mumbabarire. Iyi mico ntabwo muyiziho, ni ukuri, kandi murabizi ni inyangamugayo. Baba aç değilim. Icara ha. Papa, urambwira ngo nicare kandi urambwira ngo ntabwo nshonje, nta biryo nshaka. Ageze gutyo umugabo abona hari ikintu kiri kurunguruka we. Ne yapıyorsun sen? Uri guhisha iki? Yok baba, bir şey saklamıyorum. Papa, nta kintu uri guhisha, ariko nta na kimwe ndi guhisha. Umugabo ugire gutya katureba ikiri guhisha. Gel gel. Garuka kuno turebe ikiri kuri kumagaza, akagira ubwoba ko kaza sara kugwa hasi, byose bigwa hasi. Ibyo umusore byose yari afite bigwa hasi. Bikimara kugwa hasi, umugabo arareba, arabye, kumbe papa, mereza, mereza ibintu byanjye. Ngize gutya abona ni ibiyobyabwenge, ni drogue. Ngize gutya abona ni ibiyobyabwenge. Ayo sha, ufana iki na bobu sha? Ufana iki na bobu sha? Abona ni ibiyobyabwenge. Lan bu. Ibi ni ibiki? Abona umwana we ufite ibiyobyabwenge. Ibi ni ibiki? Kubita ingiga y'urushyi umwana we Sinan. Urakora ibiki papa? Ceceka mukobwa we. Anlamadan dinlemeden vuruyor. Uyu ni umwana twakamuhannye nk'umwana. Reba ibiyobyabwenge afite. Ni gute nakora iki, nakora iki? Asanganye ibiyobyabwenge umwana we yangaga. Sinan. Sinani, irukanka mwana wanjye. Ngize gutya muzehe, papa mereza. Sasa akana gatangiye kwirukanka na se. Umugabo agenda karamwishe, agahinda kamwishe, afata ibiyobyabwenge ajya kubijugunya. Papa tegereza, papa tegereza. Gira gutya sasa barabara ahangaha bo ntabwo bita uyu musaza papa, bamwita kokosa. Gize gutya muzehe afata bya binini byose abijugunya mu mazi. Agasore, mwana wanjye tuza, tuza. Gize gutya ibinini byose, agasore akifata ku mutwe, kumenya kabaye nta kindi cyo gukora ngifite, nta cyo gukora mfite. Gize gutya. Biliyor musun? Uratekereza iki? Uri umugabo, nawe ndi umugabo, reka dukoranemo. Hey! Ayağa kalk. Umva, hagarara ku birenge byawe, haguruka uhagarara ku birenge byawe nk'umugabo koko. Ayağa kalk. Hagarara ku birenge byawe. Sasa umugabo uri ahangaha we batura umusore shaka guhangana n'umuhungu we ku ruhande. Kim verdi onları sana? Söyle, kim verdi lan? Vugana nanjye kigoryi ku ruki. Muzehe yabaye nk'inyamaswa, asanze umwana wakoresha ibiyobyabwenge. Tegereza. Senin yüzünden Hayriye. Hep senin yüzünden. Bu çocuklar senin yüzünden bu hale geldi. Niki nakora Hayi? Umugore we bamwita Hayi. Tegereza papa, uyu musore umushize mu byago. Söyledi. Naza kuvugana nawe mu cyumba. Arirukanka, arirukanka. Umuryango agahinda ni kenshi. Mbere y'uko bira byose biba, mbere y'uko uyu mukobwa bamwita umujura yaje ahamagara Sinani, Sinani yafashe ujyana arigendera. Sinan. Sinani. Dedim. Tegereza avugane nawe. Salak mısın? Ne yaptığının farkında. Uri igicucu, umva. Yapacaksan burada bitsin şu sorgu. Ntacyo gukora mfite. Saçmalama. Kim zorladı seni bu işe? Abla, borçlarımız zorladı tabii ki. Umva, mfite amadeni akomeye cyane, n'ibintu nisizi bazabyishyura. Yapacaktın bizi bu. Amafaranga menshi cyane. Muydu bulduğun çözüm? Ben de ondan vazgeçtim. Baraza kunyica ba nyiri ibinini, Kere din- ba nyiri ibiyobyabwenge baraza kunyica. Emanet dedim, geri vereceğim dedim, dinlemedi adam. Sinzi ukuntu nabigarura, baraza kunyica. Sasa agatoreka ahangaha ko kagiye kujya mu kibazo cyo kwishyura ibiyobyabwenge by'abandi. Merak etme. Umva, ntugire ikibazo, naza kubyimenyera Sinani. Sizin kim olduklarını. Abo ni bande? Bana bak, doğruyu söyle. Umva, akakubwiza ukuri. Klozete attı de. Anlamazlarsa da beni ara, tamam mı? Tuza, biraza kumera neza. Tamam abla. Kandi amafaranga yabo tuza kuyashaka tuyabone. Byarangiye agasore karahangayitse isi. Agasore kari kavuze kati ngiye kubazanira boro zanyu, ariko njye ndaza kubivamo. Ngize kucyura ahangana we yari afite kuba ajya gukora interview. Geç kaldım. Nakererewe, ntiyabona ukuntu asubira mu rugo ngo ahindure imyenda, byakomeye. Ku ruhande sasa yafashe agatagisi mu buryo bwihuse. Hey! Akuzira hakuno ngo yakererewe, ahaje yaje ku gisirikare, yaje wihuta cyane, yaje yifunze. Yaje yifunze, ni umukobwa, nta bintu byinshi ku ruhande. Sasa iyo bahaje muri aho. Merhaba. Ndakora icyanga. Marka yüzü. Nanjye nje mu marushanwa yo kugaragaza isura nziza, mu marushanwa y'aba Miss mbese, reka tuvuga Miss mbese kugira ngo musobanukirwe iyo myambaro se. Yüzden kurtarıyorsun ama. Ntago Kılığımda ben. kugira ngo uzangakurusha ngo ugaragare nka Miss, ntabwo iyo myenda yemewe, tugenda aza guhinduramo imbere. Hey, gize gutya sasa, umukobwa we aje kurushanwa, akeneye kuba Miss, reka tuvuge gutyo kugira ngo musobanukirwe. Merhaba. Muri aho. Merhaba. Ni abandi bakobwa bari bahuriye ari benshi bagiye batandukanye, hari itariki urungwa bana nyagasani. Ehe, bakobwa ni benshi, baripudura bakitera akabarasasu. Ize gutya ku ruhande, abakobwa ni benshi bakeneye ikamba, bakeneye kurushanwa. Hey! Neşe Hanım. Nisha. Sıra sizde. Nisha ninde? Nisha ajya aragenda, hari ibyo babaza bagasuzuma ko umukobwa ageze gutyo ku ruhande hari icyo yabonye. Yaje yakererewe, nta myambaro yazanye. Ku ruhande hari agatambaro yafashe, aragafata anyonyombe. Ese mbere y'uko biriya byose biba, uyu mukobwa mwirukankana byagenze gute? Mbere y'uko biriya byose biba, ibi ngibi ni ibyabaye mbere y'uko umukobwa mwirukankana, ni ukubera iki? Kurikira filime ye abamuzanye, dore imigendere niyo. Umukobwa akuze mu bwiherero hakuno mu mujugunyo, yiyiteho, gira gutya, gira ibyo akuramo, gira ibyo akuramo, gira gutya. Umukobwa fata agapira, amaboko arayazinga mu mugongo. Hey! Ubwo imbere burirega, gira gutya, afata agakandara. Uyu mukobwa nta bintu byinshi, agufatira agatambaro akazinga mu ijosi, nta bintu byinshi. Ubundi iyo Imana yaguhaye ntago wigura, nta mpamvu y'ibirungo byinshi. Apana umuntu akagenda agafata uko atari, akagenda akagira inzobe itariye, iyo nzobe ni injurano, ukagira inzobe wibye. Ugasanga ufite umusatsi, urumva, w'umuzungu, kandi umusatsi wawe original uri nk'udusaka, ubwo rero uba waribye, ufite umusatsi utari uwawe. Ye, tujye tunyurwa n'ibyo dufite kandi Imana yaduhaye. Izo gutyo umukobwa, abandi bakobwa baje kumureba. Yewe yewe, muri aho ku ruhande musilamu ku musore umenyereje we. Ize ku ruhande umusore, ibyo arimo byose, iyo yumvishe shehe avuze ngo arahi, arangije nawe arajya gusenga. Iyo yumvishe azani itewe, ahita afata urugendo akagenda akajya kuba yajya gusari. Umusore akunda Imana cyane, akunda Imana cyane. Ku ruhande barakwereka, ku ruhande hari akari agatoki gahari, ni ku musigiti turi. Hocam ay- Uraho uraho, uwa gatanu mwiza. Sasa abasilamu bo basenga ku wa gatanu, abadivantisiti bo bagasenga ku munsi wa gatandatu, bakagendera ku isabato, abandi be ni icyumweru nk'ibisanzwe. Abasilamu bo ni uwa gatanu, ni umunsi biziza. Çekip çıkaramazsın. Allah senden ebeden razı olsun Ali. Allah razı olsun. Cümlemizden Hasan amca, cümlemizden. Urakoze cyane mi oncle Hasani, oncle Hasani, urakoze cyane. Uwa gatanu mwiza kuri mwese. Umusore ahangaha abasaza baramukunda n'abakecuru baramukunda cyane, ni umusore uzi kubana neza. Sasa umusore ku ruhande hari akamodoka kamuturutse imbere, imodoka ihagara imbere yiwe. Umusore agize gutya areba imbere, imodoka ihari n'indi, hari uwo bafunguriye. Dore imodoka niyo, urukweto ni urwo. Ize gutya sasa, mu modoka hari umusaza urimo arubashywe, afite abarinzi, ni nka nyoni yo gusohoka mu modoka agiye gufata mikoro. Uwo musore bamwita Ali. Konuşalım biraz. Nshaka kuvugana nawe. Konuşacak bir şey yok. Ushaka kuvugana nanjye ibyerekeranye n'iki? Bu kadar inziva yetmez mi? Ndakeka bitararangiye, ndakeka wariteguye aka kanya twagenda. Yapacaksın. Ko wagaruka mu kazi, wagaruka mu kazi. Byibagirwe, ntabwo nzigera nanagaruka n'umunsi n'umwe. Umenya ari yarakoreraga bano bagabo, ariko akaba atakibakorera. Ati sinzigera ngaruka n'umunsi n'umwe. Wa musore we wagarutse mu kazi, ati reka reka reka. Sasa uri ahangaha we, bosi arareba umusore, ati ntabwo byashoboka. Eğilmez. Sevida Egrimes. Buyurun. Ninde? Ni njyewe Sevida, Sevida Egrimes. Sevida nawe agiyeyo. Buyurun böyle geçin. Hayır. Genda wicare hakurya hariya, baguheze icyicaro, bajye gusuzuma isura yawe di. Ku ruhande umukobwa akuzira muri kamera. Bu şekilde hiçbiri olmamış. Al bunları, gözüm görmesin. Sasa umukobwa kugira hakuno ajya muri kamera, bareba ubwiza bwe, bareba ubwiza bw'ukuntu bungana. Ageze gutya mufotore, ageze gutya. Iki ni igitangaza. Rwose ibintu byiza. Biratangaje. Kazungu aratungurwa. Uyu mugabo afite umutwe nk'uw'akazungu. Kazungu we, ngwino urebe mwene wanyu witwa nde? Bu. Wa mukobwa kuri mwiza cyane. Adın ne senin? Witwa ngo iki? Sevda. Banyita Sevida. Sevda Eğilmez. Sevida Egrimez. Hindukira turebe, hindukira umukobwa, hindukiye umukobwa ni mwiza mwabana. Gel sözleşmeni yapalım. Çalış. Ndagira ngo iki cyumweru uzagaruke, uze usinye kontara yawe, utangire akazi. Nijye uvuga. Şimdi. Nijye muhisemo, yego tuguhisemo. Nubaye ukuri ni wowe duhisemo. Çok teşekkür ederim. Urakoze cyane, urakoze cyane. Gita gutya. Pardon. Umbabarire kuba ngukozeho, uri nyiricyubahiro. Anlamadım. Nanjye ntabwo nakwizera ibimbayeho. Arkadaşlar seçmeler. Abandi bose mutahe. İyi günler. Wo guhitwamo yahiswemo, abandi muzahitwamo ubutaha. Torpil var. Kandi muzaze mwambaye na pampegisi. Wo guhitwamo yahiswemo, namwe muzaza muhitwemo ubutaha. Sağ olun. Urakoze cyane kandi rwose na wahiswemo, nahiswemo rwose, nahiswemo. Agakobwa kahiswemo baje bakabwira ati congratulation. Saza kagiye kubwira muraho muraho uraho uraho. Seçildim. Nahiswemo, nahiswemo, ni ukuri, ni ukuri, nasa ndababeshya. Ali Tuğçe. Uraho uraho, tuguca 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 nyuma na nyuma. Hayallerim gerçek oldu. Inzozi zanjye zabaye kuri. Nta nabikubwiye ko uraza guhitwamo. Uraza guhitwamo. İnanılmaz mutlu. Nyuma na nyuma bibaye kuri, ndishimye cyane. Ku ruhande sasa barakwereka wa mugabo bita ngo umubizinesi ukomeye cyane, umucuruzi ukomeye cyane, ari kwa Sevide iwabo mbere y'uko Sevide yirukankanywa. Rica ederim, rica ederim. Bunları hiç Ndakeka bimeze nk'ibyoroshye, turaza kubiganiraho na Sevide. yapsamaz. Az olur mu canım? Daha ne yapacaktınız? Evimizi haciz. Ibyo biroroshye cyane bitewe n'ibyo wankoreye byose. Wanyishyuriye amadeni yose y'inzu yanjye. Bütün Aka kanya nakabaye ndi hanze. sizin hakkınızı ödeyemem. Sinabona akazi nakora ngo nkwishyure amafaranga wanyishyuriye, ni menshi kuko sa Sevdiğim kızın babasısın. umukobwa wawe Eğer naramuka anyemereye tugashyingirwa, Sevda ile evlenirsek ndakeka agatanya nawe de babam olacaksın. ndagira ngo amagambo mbabarire bwa nyuma na nyuma. Eğer Sevda ile evlenirsek Sevida naramuka yemeye kunshyingirwa, benim de babam olacaksın. ndakeka iby'amadeni biraba bivuyeho, njye nawe uraza kuba umubyeyi wanjye nanjye. Sevida nashyingirwa, Bunun için aramızda amadeni yose lafı olmaz. hagati yanjye nawe n'amadeni araza kubaza kuba hari. Krallar gibi yaşayacağız. Twereka tubaho nk'abami, tubaho nk'abami, nk'ibikomangoma. Bir an evvel evet. Rero Sevida naramuka avuze ngo yego gusa, umenye ko amadeni yose undimo biraza kuba birangiye. Umfitiye amadeni menshi. Tabii. Yego rwose biraza gukorwa. Mama we, umusore ahangaha akunda Sevida ko ntacyo umubwira. Yani sizin bizim için yaptıklarınızı o da biliyor. Değil mi Hayriye? Hariya. Tabii tabii. Tabii Elif. Yego rwose niko biri, niko biri. Sevida byanga byakunda akunda kubyemera. Sevida yatashye yishimiye umunsi, yari yatsinze, yari yahiswemo. Yeah. Ageze iwabo asanga hari igikankara gihari giparitse iwabo. Ya. Yagarutse nanone, yaje gukora iki nanone? Masasına oturamadık. Şu tarihi belirlesek artık. Ariko mu nsezenya ko umunsi wa mariage aribyo uzawuhitamo. Belirleyin, biz uyarız. Nta kibazo. Uyugari, umusore bamwise Uyugari. Kiza gutya Uyugari abonye, abona umukobwa aciyeho, umukobwa aciyeho n'uburakari bwinshi. Sevid. Arebye umusore, umukobwa ntabwo amushaka, nta nubwo amukunda, ariko ku buhari aje yishimye. Mama we, mama we, ajya kuganira nawe. Sevda. Sevida. Kızım. Mwana wanjye Sevida kize gutya, yinjira mu cyumba kingaho, ahindura imyambarire. Sevida, umusore ahangaha we yarihiye, uri ahangaha banka. Duymadı herhalde. Menya ahuze cyane. Tabii canım. Yego rwose. Görmedi galiba. Turaza kuvugana nawe mu nyuma, yatuje, buriya afite ibyamuhangayikishije. Sawa. O zaman bana müsaade. Estağfurullah buyurun. Ben sizi geç. Ihangane ku bibaye. Mugabo arigendera. Hey! Akunda umukobwa, ariko umukobwa sasa yaje guhekereza umugabo. Ne bekleriz Uygar Bey? Uraza gutegereza ugayi. Köksal. Ntugire ikibazo kuko sa Ne değil. Kızınla konuş. Ubwire umukobwa wawe Onun için ne fedakarlık yuko agomba gufata umwanzuro tugakora mariage. Yego, ndabikora. Uwaguhaye ifaranga ntacyo atagutegeka ngo ukore ibyo ari byo byose, wakwemera ukamubera imfu, ukajya wamufungurira hey! umuryango mu modoka akinjira. Sasa ku ruhande Sevide nawe arabireba, ise uri aha ngaha yamugisha umucakara amufungurira umuryango akinjira. Umugabo yinjiye mu nyubako yarakaye, Sevide aramushibije ku ruhande. Sen beni delirtmek mi? Sevide, ni gute utinyuka kuntwara nk'umusazi? Ya tonlarca borcumuz var. Reba uriya mugabo. Şimdi ona bir hoş geldin Yatwishyuriye amadeni yose twari dufite. Demeye tenezzül et. Ubu aka kanya twikuye turi hanze. Ben o adamın niyetini biliyorum baba. Ariko ibyo ngibyo ni kazi kawe, papa. Seni seviyor. Seninle evlenmek Sevide, uriya musore ni umukire, afite amafaranga istiyor. kandi Ben de ona arashaka gushyingirwa. Söz mü? Ndagira ngo usezeranye kuzamushyingirwa. Papa, ngusezeranye biki? Ne sözünü veriyorsun? Ngusezeranye biki? Kızım bunu defalarca konuşmadık mı seninle? Ben de her Arakeneye umunsi w'ubukwe. evlenmem dedim. Papa, nakubwiye kugira ngo nshyingirwe nawe napfa. Açırım seni. Ndakwiyicira noneho. Tuza, mugabo mwiza. Size kötü bir şey yap. Ndaza kuganira n'umukobwa wacu mu cyumba atuje. Kızım girme aramıza. Urumva uyu mukobwa ibintu avuga? Sevda. Sevide. Güzel kızım benim. Mukobwa wanjye mwiza. Ya ben iflas edince Fungura amaso urebe kure. Abim bile sırtını döndü bana. Urabizi, ibyanjye byinshi nakoraga byarahombye. Ama o adam gelip borçlarımızı ödedi. Nari mfite amadeni menshi menshi cyane pe, uriya mugabo arayariha. Uygar Bey olmayaydı şimdi sokakta kalmış. Uygar afite amafaranga, yaradufashije byinshi. Sen ki kızım sen. Mwana wanjye, dufashe gushyingirwa na Bugari. Bugari, tumwite Bugari. Bugari, mwana wanjye, bitekerezeho. Yarabyumvishe koko. Adamla evlenmek benim için Aho kugira ngo mariage ibe, papa napfa, ntabwo nabyemera, ntabwo nakwemera ko mariage iba. Anlamıyorsunuz. Kuki utanyumva, papa? Niyo mpamvu utanyumva ide gutya. Hem borcumuz varsa ne var? Ibyo madeni Çalışır öderiz. nakora nkabyishyura. İflas Wishyura ute amadeni mfite? Mfite amadeni ya banki. ettim. Urabizi, nahombye, nahombye. Piyasada bittim. Isoko ryanjye narahombye. Tamam, ben çalışırım. Ndabyumva, ariko nanjye nakora. Diyor. Urumva aka gakobwa ati Ya kız öyle çalışıp Urumva aka gakobwa ibintu kavuga? ödenecek bir şey değil bu. Wowe wakwishyura icyo? Wakora akazi nyabaki? Wakora iki kugira ngo wishyure amadeni? Hani size bir iş görüşmesine gideceğim. Nta nibagiwe kubabwira yuko uyu munsi O iş oldu. Nahiswemo. Bizi senin Nahiswemo. haftaya çekim Natsinze, bamesemo. yapacağız. Nasinye kontara mu cyumweru gitondo, njya gusinya kontara. Arkası ne sözleşmesi? Ibyo byo guhitwamo ni ibiki? Ben kızıma ne Ibyo bya kontara wasinye ni ibiki byo bwa bugoryi? Marka yüzü olmak namussuzlukta. Kızını istemediği bir adamla para için evlendirmek namus mu baba? Yamubwiye ko Dilin çok uzadı Sevda. Sevida, ubwo ni ubucucu. Ceceka wa mugore we. Çıkacak yakında. Ni wowe utuma abana banjye bananirana. Ne kadar uyuştu. Ni wowe utuma abana banjye bananirana. Urabizi, ubyaye ikigoryi akitirira nyina, ubyaye ikigoryi kibi cya nyina. İlgilenseydin şu çocuklarla. N'abana banjye. Musun? Ha? Benim Amakosa ni ayawe. senin ayrı. Hayiri, amakosa ni ayawe. Kubita igipfunsi, umukobwa aratawara nukore kuri mama. Uramenye no kure kuri mama. Mama we. Senden nefret ediyorum. Ndakwanga. Mukobwa yabwiye se kamwanga. Hey! Ati Ya bir an olsun bize baba. sinakifuje kuba papa wanjye. Ya, bir an. Nta n'ihirwe na rimwe wampa mu buzima bwanjye ngo ngerageze. Ye, Mutsuz olacağım. sinakifuje Keşke doğmasaydım. kubona narabaye umukobwa wawe nkavukira muri uru rugo. Neymişim. Ahubwo byari kurutwa nkaba narapfuye aho kugira ngo umukobwa wawe vukire kuri wowe. Yeah. Kobwa naryeruye ati sinakifuje kubona umukobwa wawe. Körsün sen ya. Uratinyuka ukavuga gutyo? Körsün sen. Uratinyuka ukavuga gutyo? Bu da senin burnundan fitil fitil. Wa mukobwa, ngiye kwereka uwo ndiwe, ngiye gusobanura uwo ndiwe. Fata umukobwa. Umugabo nta mikino afite, aramuzamura. Mama we, kurikira filime. Umukobwa arabizi ko se abayeho nk'inyamaswa, arabizi. Nanjye nagufatira umukobwa, mucira mu nyubako, umukobwa hasi karabaye. Mama we, yewe yewe yewe, nuko kagenze episode, nuko igenze ya ciao ciao. Twongera dusubirana dutangira episode 2 kuri season yacu ya. Alright.